Abo ni bamwe mu batwaje twasanze mu kiyu cy'abana babiri bivuka ko ngo bishwe bazwe na Mukarukundo Elena ibyatumye bamwe mu batwaje bafata umwanzu wo kumuteriwe mu rugo ngo bamubura bagatemagura utoki abandi bagakomeza kumushakisha ngo igihe bamuboneye bakamwicisha amabuye bamushatse baramubura bamubuze baje gutemiza ndoki abandi bagomya kumuhiga aho bamuboneye baramuzana bamwicira hari ndoki bamaze kuzitema uyu mukecuru bamwishye ntahari ariko amakuru numva yuko yagiye abakamukura ahantu ku mukecuru wundi mu bagega bakavuga ngo ntobaramwikiriyo bakamuzamura bakamwikira hano kwa kize mwabo twumvaga yuko bamwicisha amabuye numvise ko bamwicishije amabuye baya mutera nuko hano hafi abanabuze na yasanze no kumutwika arubanza baba bamutwitse bakomeza bavuga ko ngo ababikoze babitewe n'agahinda n'agahinda ka bagenzi babo nawe urabona ukundo ngana ubonye bagenzi bawe mwakundanaga mwasangiraga mwasabanaga ukabona barabishe buriya ndabwo nabakoze biriya bashobora kuba batabikoze ari urwango rwo kwango mukecuru bwo aragahinda kabafashe none bagahita bakora ibyo ngibyo kuko umwana wa mbere yarapfuye ejo bundi baramushingura nuwa kabiri bumvishe nabo ngarapfuye ubwo uburakari bufata abantu n'induza n'agahinda ko kuja kwihimura kuri uwo muntu uvugwa ko ari wagenje gute wabishe bavuze ko hari abandi bana babiri bo kuri mukingo nabo yahaye amazi nabo bavuye ku ishuri babanyeshuri nabo ngaho undi aracyagayagaye hano bari batatu umwe nawe na nubo mwakumva ngarapfuye ubwo rukumva kayo makuru yose ku muntu umwe rwose turukumva yuko anari umurozi koko mbese bino bindu biteye urujisho bitewe nuko nabo bana nabo bababaye kubera ko rwari harimo urugero rungana nabo ariko ubwo twanabibara ngiki twabibara ng'urugomo abana mwishe ni abana bababajwe nuko urugero rwabo rupfuye bakundanaga basenganaga bagira guti yarakwiriye gupfa yarabikwiriye kubera ko yari yarajengereje abandi kuva kera banavuga ko ari umurozi dukurikije nabo barwariye haruguru n'abamaze gupfa abandi ntabwo ubunani bwari kuzaribwa twari kuzahamba nka 40 nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo batabajwe n'urupfu rw'uyu mukecuru Mukarukundo Elena w'imyaka 62 ngo ahubwo bashengwe n'urupfu rw'abana yaruze nk'uko abaturage babigarukaho ikitubabaje ni abana bapfuye umukecuru ndabwo tubabaje twewe tubabajwe nabo bana rwari urubyiruko rwari kuzakorera igihugu ejo hazaza bakabyara n'abana bagakorera igihugu kumva ngo umuntu yabaroze rero barapfa urukumva ko ari ikibazo nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo badashobora kujya gushingura uyu mukecuru bavuga ko ngo ari umurozi twebwe ndabwo turaje gushingura umurozi umurozi yishe umusore w'imyaka 15 yica n'umukobwa wo bakurikirana none rero twebwe ndabwo twaje gushingura umurozi arashingurwa na bene we ntabwo twaje kumushingura urarashingurwa n'ubuyobozi ntabwo mujya gucukura twewe kenze nibatanga amafaranga go kuja kumushingura itangazamakuru riganira na Nzabayimana Evariste umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Cyanzagwe yari subije muri aya magambo agira ati ko narimbari njyewe wabaje ndoya ko narindi mu kazi nawe ndi mu kazi wabaje ndoya kwa mukufu Icyifuzo cy'abaturage ngo uko abagize uruhare bose mu kwica umukecuru ngo batakurikiranwa n'inzego z'ubuyobozi ni mujye mu gitabo cy'amategeko n'ibya mu Rwanda n'ategeko rya n'umuruzi aho gateganya ibihano ku muntu wese wihanira Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu ni umubyeyi witwa Amahoro Vestine ufite imyaka 35 ku makuru dufite kuko ni ugukekwa ko kuko ubwo ngo yaragiye 29/11 agaruka ku itariki 3 yagiye afite umwana agaruka nta mwana afite ibihari ni uko ngo yabajijweho umwana ari yamubwira ko ngo yavuze ko yapfuye agwa ku bitaro bya Bushenge iperereza riracyakomeza gukorwa kugira ngo tumenye aho umwana yagiye kugeza ubu ngubu nta yandi makuru twari twabona uretse ko agishakishwa no kugira ngo yenda arandi makuru amenye ubwo kuba atarimo aboneka ngo atange ibisubizo kuri iryo bura ry'umwana nibyo biteye inkeke ariko nize ko ari buze kuza kuboneka kugira ngo tumenye amakuru arambuye ubundi ku bijyanye no kuba umuntu yapfuye cyangwa se ariho nuko hagomba kuboneka cyemeza ko umuntu yapfuye rero kugeza ubu ngubu baracyashakishwa kugira ngo atange afashe mu kubona amakuru arambuye yaho umwana ashobora kuba ari
wenda ibindi turaya tubimenya bitewe nuko inzego ibyo biracyari mu iperereza yo kurikirana kuko ni bavuga ngo wagiye bushenge ubwo mamya ko inzego z'umutekano ziri mu kazi zirabaza ziko bimeze kuko umuntu yagiye kwa muganga ibitaro byacu ko mbizi birandika winjiye wasoze wagize runaka ariko ikigaragara cyo nuko makuru arahaje ari buze kuza kuboneka uko iperereza rikomeza kugenda rikorwa no kumukomeza kumushakisha akaboneka kwaha ababyeyi bigendese kw'ibi bintu biteye impungenge twese tugereje kubona ikizavamo umwana akwiye kwitabwaho umwana ni umuziranenge ejo hazaza h'u Rwanda ari mu biganza by'urubyiruko n'abana icyo nababwira ikindi ni ugukomeza gutanga amakuru wenda tunashimira n'abagize n'izo mpungenge bagatanga amakuru bagaha amakuru inzego z'ibanze umuryango cyangwa se n'abaturanyi babwira ubuyobozi kugira ngo gukora akazi kabo ni bamwe mu baturage baturiye hafi hari kubaka urugomero rw'amashanyarazi ku ruzi rwa Nyabarungu bakaba bavuga ko bahangayikijwe bikomeye no kuba amazu yabo arimo kwangizwa n'intambi ziturizwa mu mirimo yo kubaka urwo rugomero ku buryo ngo bafite impungenge kayo maze ashobora kuzabagwaho aho urugomero rutangiye kuhagerera inzira yatangiye rutambi rwaturika inzi ikabaruka cyaturika ikabaruka none mwabona ko igeze igihe cyo kuzashaka guhirima nkibaza ukuntu nzabyifatamo nkibaza ngo ese ubungubu inzu n'ingwa hejuru ntibwo nzabona ubuvugizi urutambi rwose ruratubongamiye ntitugisinzira inzu zarashwenyutse kandi nawe urimo urabibona ubona ko isigaje kurindimuka igaswenyuka tujya kumva twumva hasi isiratigise inzu zigatangira zigatigisa twajya kumva tukumva kiriyashije ubwo n'inzu zikiyasa ntabwo dusinzira na ninjoro barara barakora intambi ziraturika ntabwo tugisinzira ikibazo dufite ni uko twasigaye mu twasigaye batatu bariye none intambi zikaba zigiye kudusenyera bimeze mbese biraturika byaturika inzu zikasama impungenge nyine uko zizatugwira kubera ko hari imiryango yimuwe yari ituye ahegereye hari kuba ku rwogomero rw'amashanyarazi aba baturage nabo barasaba ko bakwimurwa aha hantu bakareba ahandi bajya gutura bakareka kubangamirwa ndetse no gusenyerwa n'izo ntambi zituritswa icyo dushaka ni ukugira ngo natwe batubarire batwishyure tugende kuko iyo bufasha bakatubara tukimuka kandi nabo nibyo urimo kwibona n'amaso yawe inzu zarashwenyutse nawe urimo urabibona turasaba ubuyobozi ngo badufashe natwe batubarire tuhave nkamwira abanyamakuru mwamuhageze mutubere maso mujye mutuvugana kuko mwabiboneye hagiye babwe ntabwo ngo niwe ndango nkubeshya nkamwe mwamwahageze mujye mugenda mubwira abandi mubigeze no ku bakuru bacu batuvugane ku buryo bari ukuntu batugenda twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke buvuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo buteganyiriza abo baturage maze duhamagaye umuyobozi w'agateganyo w'aka karere Niyonsenga Aimé François inshuro zose twamuhamagaye ntiyafata telefone tumwoherereje n'ubutumwa bugufi dusoza gutegura iyi nkuru atarabusubiza iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu gihe azaba yagize icyo avuga kuri iki kibazo kugeza ubu imiryango myinshi yari ituye mu nkengero z'ahari kubaka uru rugomero rw'amashanyarazi yamaze kwimurwa cyakora aba baturage ari nabo basenyerwa n'intambi bo baravuga ko basigaye hagati batimuwe ibi ngo bikaba birimo kubagiraho ingaruka zikomeye twasigayemo hagati hepfo barabimuye haraguru barabimuye twasigaye mu matongo Gaston Irembere BTN TV umukecuru muremure utari muremure cyane w'urukara afite inyinya yagiye yabuze yambaye igitenge kirimo amabara y'umweru na move n'umupira w'umukara n'agatambaro karimo amabara y'umukara n'umweru Mukakarambwa Theodosi numwe mu bana babyawe na nyina Matabaro Laurence w'imyaka 70 batuye mu murenge wa Gahanga mu karere ka Cyucukiro avuga ko tariki 30 nzeri uyu mwaka mukecuru wabo yagiye kwahirira ubwatsi amatungo aho batigize bongera uko mucigera kuvugo uzu kwezi kwa 9 hari ku munsi wo kwa gatandatu umuganda saa 9 mukecuru yasohotse agiye kwahira hari kwa gatandatu hari ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9 ku munsi wo kwa gatandatu saa 9 umukecuru asohoka yaragiye agiye kwahira kuva yagenda izo saa za saa 9 ntago twongeye kumubona twagerageje gushakisha bimaze kugera mu masaha y'umugoroba bwije turashakisha mu baturanyi hose batubwira ko ntawo bigeze babona
Gakeye mu gitondo cyaho rero turakomeza turashakisha mu baturanyi turamubura birinda ubwo tugeza ku mugoroba nabwo turamubura ukwezi kurashize ukundi kurarangiye kurenzeho umunsi umwe. Kuba tumaze igihe kingana gutya mama wacu tutaramubona ni dufite impungenge nyinshi cyane dufite impagarara nyinshi cyane ntituramenya mbese urwego twabifatamo twabuze icyerekezo ariko turacyakomeje no gushakisha yarabuze kuko yaba yaritabye Imana tuba twarabonye umurambo. Akomeza avuga ko haba umuryango wabo ndetse no mu nzego z'ubuyobozi bakomeje gushakisha kugeza amagingo aya ataraboneka. Magati mu muryango twakoze amaperereza tugenda tubaza no dukomenikana mu buryo bw'amatelefone nabo ntago babashije kumubona nta hantu na hamwe mu muryango wacu ari. Iyo minsi yose niko twakurikiranaga gahunda zo kumushakisha turinda ubwo tugera no mu nzego z'ubuyobozi twabanje kujya mu mudugudu tuve mu mudugudu tujya mu kagari turashakisha turamubura birangira tugeze no kuri ribu naho dutanga ayo matangazo kugeza isaha nago umukecuru twari twamubona. Twakomezaga kujya tujya kubaza kuri ribu kugira ngo turebe ko wenda baba baramutuboneye kugeza na n'iyi saha. Mu cyifuzo cy'abasaba ko uwaba yaramubonye kuba batanga amakuru ku buyobozi bubegereye umukecuru wabo akaba yabasha kuboneka. Ndasaba abagera neza bose baba bari kureba aya makuru bakurikirana ko umukecuru uwaba yaramufite yaba ari kumwe nawe yabimenyesha inzego z'ubuyobozi zimwegereye cyangwa natwe akaduhamagara no kuri nimero zacu. Mu gihe gishize bagerageje gushakisha umukecuru wabo ni bimwe mu bituma bakomeje kuba mu gihirahiro bibaza iherezo ry'uyu mukecuru aho yaba yararengeye. Ariho bahera basaba abagera neza bose kuba batanga amakuru kuri izi nimero zikurikira. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.